Ariko rwose Kira, uri umusazi, uri ikigoryi. Uyu ninde uri kugusoma? Niwe Teta nakubwiye. We na igira hirya, nakwiyamye wowe. Ni mabuja. Usiko nari nzi ko utuntu twose wari uri kumbwira, hari n'ibintu wenda wari uri kunegura, ndi kuvuga ati wenda umugabo wanjye hari ibindi bintu ari kunegurira. Uyu ninde? Uyu ni we Teta nayerekanye ndi kumva amatwi yanjye? Uyu ni umugore wanjye. Ah, na bya madamu wowe, izi ndaya zawe wirizamwo hano ntazi iyo waturumbuye, niziri kunsuzuguza. Chérie. Ntongera kumva ukwiye ijambo mu kanwa ngo chérie uri mwiza kumvikane. Ibyo wakoze birahagije, birahagije Kira, birahagije.